Utagira ubwenge n'ubutenge bumeze nk'ubw'abamotari, ubwo ugiye uje ni iwanyu. Kuki? Ariko ubundi uri umusazi, ko nje gukina se hano we, ibyo birakureba? Yagukinwa na Mungu, wibagiwe iki cyorezo gihangayikishije abantu, urinda kuza gukina hano se? Hano ni iwanyu? Wagiye gukina mu buriri na mama wawe. Iki uranutse wagasekerite we, burya ngo abasekirite batagira n'ikinyabupfura. Ariko sha, ubundi ukinisha uramuzi? Ayo maguru yakuzanye ahangaha nshobora guhita nyatema nkayakuraho yose. Aha waje gukinira si iwanyu. Icya kabiri cyo kandi, niba icyo waje kuraruza hano urakibona, urava hano cyangwa ntuhava. Ariko turavuga kuhava, ndahava nakinnye sikuri n'umurwayi. Ahubwo se genda wowe ubunanye kiriya gafunguzo k'inyuma untanyingurire, n'ubu bahari ndakikina. Ariko sha, wanze kuhava hano. Ariko se ndahava. Utagiye mu bintu byinshi, ubundi agapfukamunwa kari gakambaye, ariko dusinkambaye, ariko ngaho. Niba ari ngako, nanjye mfite shikarete ndayishyira. Shikarete? Shikarete. Shikarete wayishyira ku munwa gute? Gutya. Si kubanza abana bo mu bakire murasura. Ariko dusuzugura gute? Ngenje kwikinira akamace utangiye kwitamba. Noneho hano uzi ko hari itegeko nini. Kumbwira. Ubona ngana nawe, va hasi, icara hasi, gira vuba, icara hasi, ndavuze ngo icara hasi. Ese Hariya sha, urimo uransuzugura. Ese niba wubwiye Urimo uransuzugura. Nawubwiye ko nje gukina umupira. Umuntu usakina umupira yambaye ibitenge, cyangwa waba uje kwibasha? None se nje kwiba gute? Umva, haguruka, uragenda cyangwa ntugenda? Ariko bamuze mbereka akantu mumfasha gatoya gatoya. Ngiye kwikinira imbesere y'umusekerite ngo nambara ngo amajezi, ngo ibitenge. Uva ngiye nkubwire, uva mubabwire tugende mumumfashe, ubundi ibindi mubireke. Umva, niba imbesire y'umusaza yikinishije igenge yacu, tugende tukemeza. Umva, tugende. Uretse Uriya, ubundi arimo abikinisha kuko bitaraba, uriya ni umupfu byarangiye. Oh my God. Iki se mubaye iki? Uje ngo dukubite viyo wacu. Reba umusaza arenzwe n'ubwanwa. Wambesire, uracyari hano? Wagegeraho wanze unasuzugura abana banjye se, kandi ubajyanye urakubita, urava hano uvunitse. Oya, reka tugafata waratuzana viyo ngo tumukubite, reka tukajyana. Uriya ni None se nasi none ibiye wanyu. Uyu ari kwisobanura abantu, tukajyane ba. Urisaza. Kakinga mukanzanira hano sha, nkwereke ngiye kanzu kaza kaza. Urakibuka cya gipfunsi gitera kanseri? Iki ngiki cyakubise burende y'abapolisi ejo bundi gahanuka, va hano sha. Serisi uje kukinkubita icyo kintu n'abahungu bari turi inshuti. Ngo nagukubita ngo nuko ngo aba bahungu muri inshuti, iyo ntaza kubabyara se kuba inshuti n'ibihuru. Uretse. Urimo uranye nkwereke. Viye, urashaka kunyica? Uzi ko ufite igipfunsi wagiye kirekire cya burende, wagiye ni inyundo ya runuka. Oya, ntago bishize, uravuga narakongera ngo ngukuremo n'inda. Mwabaginga mwe, nshaka harya ngo mwanze kuduha subscribe, nibeshye Kora nkagufata. subscribe na comment.